utsinze yanje ukirutse malaria ugarutse mu myitozo ni cyumweru cyake mukumereye gute nyuma y'umukino wa PFC ani cyumweru kitari kinyoroheye kuko nyuma ya match ya PFC ngira kibazo cya malaria ariko ubu ngubu meze neza atangiye imyitozo numva nta kibazo wari umaze iminsi ngawe imiti ese wamaze kuyirangiza ku buryo wabasha gukina maze iminsi tatumwe imiti ubu yararangiye ubu ndumva natangiye kuzana imbaraga numva nta kibazo ufite imbaraga zakina umukino ndumva nta kibazo ugiye guhura na AS Muhanga wahozemo ni ekipe ufata gute ni ekipe kuri njye wenyifata nk'ekipe ikomeye kuri njye kuko niyo yatumye ngera aha ngaha ni ekipe nazamukiyemo ni ekipe nziza kuri njyewe ndumva byanshimisha kuba nzakina ino match ekipe ya AS Muhanga ni ibihe bihe wibukiramo ibyiza wagizemo ibihe byiza nagiriye muri Muhanga igihe twajyaga duhura na Rayon Sports kuko nta na rimwe yigeze dutsinda nk'ikina muri Muhanga ndumva ari byo bihe byiza nayigiriyemo uvuze ko AS Muhanga ari ekipe yakomeraga Rayon Sports ubwo ntabwo ubona ko ari ikibazo kuri mwebwe nk'abantu muri guhatanira igikombe ekipe zose kuri Rayon Sports ziba ziza zakaniye ndizera ko match ntago yoroshye ariko ndizera ko tuzahura mu 3 twizeye ko Imana izayaduha wakubitsa abantu kiri muri AS Muhanga nabaye bakinnyi bari muri Rayon Sports match mwahuraga zabaga zimeze gute score mwabaga mwanganyaga cyangwa mwatsindaga gute match duheruka nkiri muri Muhanga twatsinze Rayon Sports igitego kimwe match ari twari twanganyije 0-0 urumva ko ni match yabaga ikomeye ntago byabaga byoroshye birasaba gushyiramo ingufu kugira ngo tubone amanota 3 ku munsi wo ku cyumweru witeguye gute gusubira ku kibuga wazamukiyeho cyangwa se cyakubakize niteguye neza niteguye gutanga imbaraga zanjye mfite kandi nzi ko bizagenda neza mutsinzi yanjye ese Rayon Sports ni ekipe iza tubona ifite amahirwe yo ku gikombe yabangana gute ya amahirwe arahari numva ko amahirwe akiri menshi kuko amanota 3 abashyira amanota makeya kuko hasigaye imikino myinshi imikino 7 twe icyo bidusabira dusaba kugenda kuri match twitegura ku buryo tudatakaza amanota urumva ko aricyo cya mbere kuba mudafite Manzi Thierry ntabwo ari ikibazo kuri mwebwe ntabwo ari ikibazo ko muri Rayon umukinnyi wese uhari arashoboye yahari biba byiza kurushaho ariko n'ubungubu duhari twizera ko nta kibazo dufite Abdu nubwo wenda ashobora kuba ataragutoje ariko uramuzi ni umukoca umeze gute ku bwawe icyo muziho cya mbere ni umutoza utemera gutakaza nicyo kintu cya mbere muzi wowe si imbogamizi ubwo ni imbogamizi ariko natwe ntabwo twemera gutakaza urumva ko dushaka amanota 3 kandi twizeye ko bishoboka byose tuzayabona.